are the best influencer. Thank you. Afite community kuri TikTok. Guys, abantu mutekereza yuko TikTok ari y'abantu. Uyu muntu afite ibihumbi bimaze kuba ibihumbi 100 na bingahe? 112 as of yesterday. Oh my 15. God. Wow. Look at you. Uyu munsi dufite umugisha. Njye ndi umunyarwandakazi, ndi kumwe n'umunyamurenge. N'ikimana idusaba. Yes. Ko abavandimwe baturana bakundana bahuje mutima yabo. Yego cyane. Biriya tubiye. Amen to that. Waje twambaye ibisa Hello Chocolate Lady. Hello. Abantu baba USA. Uyu mugore deserving respect. Ku kintu bita parenting, ku kintu bita stay at home mom, ku kintu bita motherhood, entrepreneurship, ibyo bita mompreneur kuko afite abana bato. Rekaze aduha amasomo twicare twige. Hello again, my people. Welcome back to Mamapreneur Podcast. Njyewe ndi Clarisse, your host. Ndi kumwe n'umutumirwa mwiza cyane waje twambaye ibisa Hello Chocolate Lady. Hello. Oh my gosh, welcome muri studio zacu. Thank you. Thank you for having me. Bibaze ko mpise nkorwa nke kubona. Too much excitement. I am so Cool down. excited. I am so excited to have you here. And I like your style. Nkunze ukuntu turi kumacinga. We're twinning. Thank you. Tuba twagiye mu mwuga umwe. I know. Iyi ni sinye. This is a sign. Cyane. So guys, I am so happy having Aurore here. Ntabwo ndibuze kumvuga ibintu byinshi ariko ku bantu baba USA. Uyu mugore deserving respect. Ku kintu bita parenting, ku kintu bita stay at home mom, ku kintu bita motherhood, entrepreneurship, ibyo bita mompreneur kuko ni umugore uri mu rugo uri mu bana. Guys, afite abana bato. Byawe ndi twigize ngo budget, ngo no time, ngo muri Amerika se umuntu abyara abana ngo barenze umwe gute ngo babiri gute. Rekaze aduha amasomo twicare twige. Aurore, karibu rero. Murakoze cyane kunyakira ku kiganiro cyanyu mu Mamapreneur. Shubuje n'abandi bose badukurikiye. Hano tugira umuco rero wo kwakira abashyitsi. Iyo umuntu aje turabiserebra. Cheers. Cheers. Agakawa. Uri usutwereka kuri mama of 5. Eba. Utaryoye akangaka, you cannot survive. I'm telling you, ubwo bamenye ibanga rya mbere bararwaye. Abandi mwese rero mudukurikiye aho muri hose nk'ibisanzwe everywhere, mu gikoni, mu modoka mutwaye cyangwa se mu kazi k'abandi, niba mutari busy wambara ka ekuteri udukurikire please. Mu kino kiganiro mukirebe mukirangize, share with your friends, your family n'abandi bose ubona cyaza guhelping. Ni karibu rero. Murakoze cyane. Aurore rero ni muntu ki? Navuze ibyo nzi, wowe nkawe twibwire. I'm going to take over the show. Oh yeah, nta kibazo. This is your time. Murakoze cyane kumpereza uno mwanya no kunyizera kugira ngo nze hano kuri podcast yanyu, ikaba ari nayo y'aba bantu bari kudukurikira. N'umugisha kandi it's a pleasure to be here. Kubibwira ubwo ndabibwira mu ncamake. Ndi umukobwa w'umunyamurengekazi. Navutse muri famiye ya Gikristo, papa wanjye ni pastor kuva nkivuka. Nderwa nkuriye muri famiye ya Gikristo, maze gushaka nshaka umugabo nawe ukorera Imana. Imyaka yose nkuko babibabwiye ndi umu stay at home mom, n'abamama baba mu rugo.
uhitamo ukicara kurera abana umugabo nawe agakora kugira ngo atunge urugo. So byarampinduye birampuza bingira uwo muzi cyangwa uwo mureba uyu munsi. Mbese uno munsi ngira ngo uko niyitaga mbere ntago ariko nkiri kuba mama cyangwa kubaka gutya byampinduyemo uwundi muntu bimbyazamo uwundi muntu nanjye ntarinzi mfite ibyo bari baranyigishije n'uburyo narezwe ariko uno munsi narakuze ndazamuka ni njyewe Aurore mubona uno munsi. Wow, look at you. Guys, uyu munsi dufite umugisha, ngende umunyarwandakazi ndi kumwe n'umunyamurenge n'ikimana idusaba. Yes. Ko abavandimwe baturana bakundana bahuje mu mitima yabo. Yego cyane. Biriya tugaye. Amen to that. So bakwakire guys, mumunkundire. Numama mwiza ukunditse nibagiye kubabwira yuko nubwo witonze uri mama pasiteri wasokoje gutya agacube. You were the best influencer. Thank you. Ni imisatsi noneho yabyujuje. Uyu muntu afite community kuri TikTok. Guys, abantu mutekereza yuko TikTok ari y'abantu. Uyu muntu afite ibihumbi bimaze kubihumbi 100 na bingahe? 112 as of yesterday. 15. Yeah. Afite abantu igihe ari kwigisha abana be mu rugo abagenda yigisha n'abandi bantu icyongereza. Guys, wowe ufite impano upfushije ubusa. Uyu mumama aragenda abana bajya ku ishuri akaza akabwira abantu uti muze mbabwire akabaha ijambo rimwe rizabufasha mu buzima. Bigaragaza ko babyishimiye abantu baza bamufollowinga kugeza ubwo bayibihumbi 100 bakarenga. Engagement iteye ubwoba. So niba nawe hareka talent ufite muri wowe umwegireho ukora ikigomba gukora n'umubyeyi mwiza n'umurezi kwa. Share. Yeah, bagomba gusharing. Yeah. None se mfite byinshi ndiho kuvuga Oh my God. Wakoze na liste. Ko nyifite Kane yose. nta kindi kintu na kimwe uribona muri gukora apart yo kurera abana cyangwa se kwigisha abantu mu rugo gusa. Myaka 12. Kwigisha abantu mbese mba ndi kwigisha abana banjye abandi bantu bakabyungukiramo kubera ko sharinga amasomo nigisha abana. Noneho bamaze no kugereka ko abantu bibafasha nabigize nka priorité n'ubu volontaire bihereza umwanya mbese mbikora kurushaho kugira ngo n'abandi bibafashe cyane cyane majorité kutabivuze ko most of the people bankurikira kuri TikTok cyangwa biga icyongereza ari abanyarwanda. Right? So n'abanyarwanda nigisha mu kinyarwanda, so niba bibenefisi abantu why nabyicarana kandi hari abandi bifitiye inyungu. Abana banje mbigisha ijambo rimwe gusa ry'ikinyarwanda kuko nirwo rurimi mvuga rimwe ku munsi. Ubu ni amagambo 7 ku cyumweru ariko ubu sigaye mpereza abantu ijambo nk'amagambo 3 wenda ku munsi kugira ngo mbigishe. Icyo ni nk'ikintu mu mama preneur nkuko twabivuze ni nk'ikintu kirimo cyagirira abandi akamaro. Yeah. Umumama ukora ni umumama ubera community umugisha, ubera abo baturanye umugisha, ubera igihugu n'abandi ku mpera z'isi hose. Ya mpano ikurimo nk'umumama ukayisharinga. Icyo ni kimwe. Ikibazo rero warubajije ngo ndi kwibona mu rugo gusa. Ubwo mitangaruka kuri vision ya famille nkanjye n'umugabo wanjye. Vision twihaye nyamukuru cyangwa icyerekezo cya famille twahisemo ko duhereza abana discipline, tubafatira umwanya uhagije, umwe muri twembi agasacrificinga agafata iyo position yo kuguma mu rugo agakurikirana abana, uwundi nawe agakora cyane kugira ngo providing for the family. Tubona none nitubivanga twese tukaguma mu rugo cyangwa tukabahererekanya. Njyewe n'umugabo wanjye haraho wenyine ahita akubwira ati njyewe yisi point 4 yanjye, it's not my forte, I cannot do it. Wowe you can do it better. So
you pause cyangwa urashira aside vision z'umumama, amashuri wize, ibyo wifuza mu rugo for the sake of the kids, kugira ngo uhereze Right. abana icyo bashaka. So for now ndacyari mu rugo because of the kids, ariko bitabujije ko no opening up nkareba hirya no hino niba hari uburyo nakwiteza imbere, naba ndi mu rugo naba ndi hanze. Murakoze. Talking about kureba hirya no hino ukiteza Yeah. imbere, wanze Eh, kubivuga ariko sinjya mbona ugaburira amapari amandazi ubwo ni n'imisatsi n'ibintu umumama byose. preneur. Ni umumama preneur. Reka ubwo you want me to steal your podcast? It's Ntagiye okay. kuvuga hano twamara Yeah. umunsi wose. So nk'umumama preneur, I don't just believe kuguma mu rugo ngubwo ndi umumama nicare mu rugo nta kintu nkora. Hari impano imwe cyangwa ebyiri naba mfite nakwishakamo yazana n'ubushobozi bw'amafaranga, ntabwo yangwa nabi nk'umumama uri mu rugo. Exactly. Ntabwo ngomba kuba gusa buri munsi ndi kubwira umugabo mpereza amafaranga yo gusuka, mpereza amafaranga y'inzara, mpereza iki ngiki. Uhora usaba ubwira umugabo yes arumva ko ari inshingano ziwe to provide kandi arabikora neza. Ebana guys, si turamugeraho wenda sheri wanjye ngo tumuvuge, wenda ngira ngo kuri liste yawe nabyo urabifite. Noneho arabikora aho bifitinga, it's okay. Umumama preneur bafite support cyane. Noneho arasapotinga mu bintu byose nkora, ariko nize guteka amandazi mfite indahekana, ntangira guteka gutyo abantu nk'abahera ubuntu, ariko bigeze ahantu niba umuntu akeneye amandazi ntabwo yapfa kuza kameme. Mfite abana 5 turi muri Amerika, nta bakozi ntaki. The same way wowe ugenda mu kazi ugakora full time, niba uje kugira ngo nguhe service yanjye nk'umumama preneur ntabwo nyiguhera ubuntu. Urishura kimwe nuko ugiye n'ahandi ya service wayishura. So uje kuri Mama Destiny kubera ko ndi stay at home mom, ntabwo wakagombye kumprofita uvuga ati nkorera amandazi ku buntu. Akantu ka kabiri nkora utavuze, ndasuka amarasta y'indodo inyabutatu. Nizo zonyine, amameshe n'ibindi ntabwo nsuka. Mfite abakobwa 4. Wumve ngo kuva bavuka umukuru ari hafi kugeza 12. Kuva bavuka basutswe n'undi muntu igihe twagiye muri Afrika, babasutse nka 2 cyangwa 3 kuva bavuka. So inshuro zose ni njyewe ubasuka. Nk'umumama preneur niho turimo turibanda. Nk'umumama preneur nakagombye kuba mbwira umugabo ati zana amafaranga njyana abana kwisukisha, zana amafaranga tubajyana ahantu. Ayo mafaranga nk'umumama preneur ni inshingano zanjye nanone gusavinga amafaranga cyangwa kudakamura amafaranga y'umugabo. Now you're talking. Now I'm talking. So ntabwo bivuze gusa kubera ndi mu rugo uwo kubwira umugabo zana. Like you can, urashobora gusavinga amafaranga, urashobora kubera ko vision y'urugo ni wowe n'umugabo, ni household muri hamwe. Udakoreye ku nyungu, ntabwo uvuga gusa ngo kubera uri umumama preneur amafaranga yawe n'ayawe. Umumama preneur atangirira mu rugo, saving finance yo mu rugo. Niba udashoboye kumanaginga ibyo mu rugo, guteza urugo rwawe imbere, community hanze urabateza imbere gute utahereye mu rugo. So intego yanjye ni ukuvuga ati niba ari ahantu na saving amafaranga ayo wenda yakampaye buri kwezi. Hano muri Amerika urabizi gusukisha abakobwa 5 including me. We investing mu gusavinga amafaranga y'umuryango no kuzana makeya ari placing andi yari gusohoka. Ari placing sinakubwira umugabo wanjye yansetsa ngo nyamusawe arimo aransika ati wa amafaranga yawe niyo ntetse ayo mandazi niyo nsutse umuntu bese ndafata yandi nasukiye nanjye bakansuka, ayo nasukiye nanjye nkayagura nk'indodo zo gusuka abana, ayo namusavingiye akaba yayinvestisa ku kintu gifite inyungu kuri famiye yanyu. So mu kugenda mworoherereza nka nk'umumama preneur utakonsoma gusa, nubwo gahunda ari yo kwicara, ariko nka creating utuntu nkaba nasimbuka gakoresha inzara, nkasimbuka abana banjye nkunda kubigisha bakiri batoya wenda ntiturakigeraho. Noneho nka ibitabo ibiki he's happy to provide, ariko iyo bikoze ni relief ku mugabo cyangwa ni relief kuri visionnaire wa famiye kugira ngo urugo rwanyu rutere imbere. Wow. Gusa ndakubaza iki
ndumva wambaza ndumva ari wowe pro. Okay, let's go first question. Idirishya. Noneho reka umukanya uravuze ngo watangiye ibintu byo guteka amandazi ufite indahekana. Oh my gosh, ikintu bita indahekana njye mba numva narira kandi ngo mba mfite babiri nababyaye barutana umwaka umwe. Tell me, utwite nk'umwana ubu ngubu ufite mutoya, harya ni Damara Diza. umutwite ugifite izo ndahekana enye unatwite ufite nk'inda y'amezi 8 wiyumva gute? So what happened was nabyaye umwana wa mbere 2013 irangira, byari uwa kabiri 2014 irangira, byari uwa gatatu 2015 irangira. Urumva ngo ni batatu bakurikirana. Uwa gatatu we yanavutse uwakurikiye afite amezi 11. Icyo gihe rero another cup of coffee, you need another one. Urumva abana batatu mu myaka 3. Nicyo gihe nize gusuka. Urumva nari nzi utuntu two gusuka dukeya, ariko kubera kubyara abakobwa babiri ba mbere ntangira kubigiraho muri community, kubera ko umugabo wanjye ari mu Kristo, dufite community gutyo turaservinga na community. Nasuka abantu baje bashaka ibyangombwa asylum, ugasanga kenshi bahora bari mu rugo kubatekera, rimwe na rimwe bakamfasha abana. Noneho iyo bagufashije abana guteka kuri njyewe ni gutya. So mu gihe bari gukina n'abana nkabatekera, urumva ni kwa pasiteri babaje mu rugo rukunda abantu, nkateka n'ibyo bimisatsi nkabasuka mu gihe batarajya mu kazi. Noneho umwaka hashize imyaka 2, 2018 18 2018 mbyara uwundi mukobwa. 2021 nibwo nagiye kubyara uwundi. Urumva bari babiri kuri njyewe, wenda abandi bumva ari igihe gitoya, kuri njyewe mba naratinze, narafashe igihe kinini. Noneho mfite nk'uriya wa gatanu sha, noneho courage sinzi ni nk'Imana ibikora, courage mba mfite indahekana n'ibiki nta nibyo mbona. Ubu ngubu nibwo asubiza amaso inyuma bati nabinyuzemo gute, iriya courage nari mfite yavaga. N'ubu ngubu kugira tubonane nawe ubona umuntu wari guseta ibirenge, nkavuga icyo gihe nabaga mfite courage dasanzwe. So nabishimira Imana, n'Imana gusa ibishoboza umuntu. Wow, that's amazing though. It is. Nukuri. Ariko reka nkubwire nanjye hari igihe nyine tujya twiriza sometimes nkahita mvuga atari ku bundi ibintu tuba twigira ni ibiki. Ubundi ngira ngo Imana yaguhaye utashyizemo ubushake bwawe, iyo ya providinze n'ibindi byose ra providing, ibindi byose banza ari ama excuse tuza. I don't know, cyangwa na vision ya famille. Guys, mutubwire muri comment, what do you think? That's good. Ngira ngo vision ya famille, navuga njya nkunda kubwira abantu ngo papa w'abana ni nka MC w'ubukwe. Iyo atari mu nzu, iyo umugabo adakoze side ubona hari ikintu kibura. So iki motivatinga navuga kugeza n'uno munsi kituma ngira courage, abana nkabahereza urukundo, nkabakunda, nkakora my part cyangwa uruhare rwanjye nkarukora nkarwuzuza, nuko nziko nawe akora uruhare rwiwe rukuzura bien. So mukuru ukora ntagenda gusa ngo anyicishe imirimo ngo ari mu bana ngo ni ukora ibi nanjye ngende hariya ngo yebwe umugabo akora nanjye ni mpa gusesa amafaranga yakoreye. No, murabalansinga mugashira hagati mukavuga ati ni izihe, ni ikihe gifite inyungu ku muryango wacu. Nuko mama aguma mu rugo, nuko akora ibi nibi, cyangwa umugabo akavuga ati nuko mufasha muri ibi ngibi kugira ngo tu managing uko akuzamura niko aba yizamuye, kuko ni ku nyungu ya famille. Ntekereza ko twebwe ari ya mentalite ahari yuko kera tuzi ko umuntu wabyaye indahekana yabaga ameze nka wa mugore wikoreye akabindi avuye kuvoma amazi akurura ihene ahetse undi atwite. Iyo shusho is so traumatizing ku buryo uvuga uti
Oh, And I'm not doing this. Ariko yeah. byaroroshye. Byaroroshe navuga ko byoroshe noneho n'iki kinyejana turimo abantu bose ntabwo bimeze kimwe hari abo bigora hari abo bitagora njyewe Yeah. navuga wenda nka kuriya nababwiye ngo nakuriye muri famiye ya gikristo mfata umwe mfite ukuntu mbatetesha bari impinja nkabaheka nkaterura mbese bikakugora you don't even have time for yourself Yeah. ariko iyo atangiye kwicara mba naramaze kumutoza ndemera nkazana imisego nkicara hasi ku isima tugakina akazunguruka niba ndi guteka ntabwo nteka mpetse abantu niko babyumva kubera ukuntu uba waramudisipuliniye waramushize ku murongo mushyira hariya nkashyiramo indirimbo tukaririmba tukaganira wici twaba twinjiye mu bintu bya parenting umva umwana indahekana kurera umwana si ukumuhorana mu ntoki gutya ni independence ukamushyira hariya akiga guhagarara ari wenyine akamenya ngo mama ari gukora ibi turi benshi so ukanabashakira umwanya indahekana baba bagukeneye bose ko baterura so ibyo byose nkagenda ndiviza umwanya ugasanga ntabwo bimbereye stress bihera mu mutwe kwiyumvisha ko I can do it ndashobora kubikora ninjye wababyaye imana yampaye n'ubushobozi bwo kubarera noneho ugakoresha umwanya wawe neza ukipanga mu buryo bitaho umwe ukabiyegereza ukabaha urukundo utiriwe ustressa cyangwa utumutwe niko abantu benshi bumva ngo indahekana ahubwo iyo bakuriye rimwe n'akazi ariko iyo bakuriye rimwe nabigishirizaga rimwe ibyo byo gusoma alphabet n'ibiki ubikora rimwe yes ukuntu baba bari ku murongo baje kuririmba oh my god ntabwo twigeze tuvuga the Ngabo Band umumama yagiye yibyarira abana abagira bande afite music band mu rugo kugeza no ku mwana w'imyaka 3 bararirimba baza kuri TikTok live bafite ikinyabupfura bagahagarara indirimbo bakayiririmba bazi kureba abafana mu maso uyu mudamu n'umwarimu let's talk about the Ngabo Band abana bawe bose bavutse bafite talent yo kuririmba cyangwa nuko wabibashyizemo let's talk about Dani ucuranga keyboard how did you discover the talent ngiye kuvuga kuri Ngabo Band rero byaba birebire ninjya kwinjira hano nk'umumama preneur cyane abamama murimo muranyumva mubyumve neza mu bikurure uko ngiye kubaha secret cyangwa ibanga cyangwa uburyo wafungura amaso ukobserva ukitegereza umwana ukamenya impano ye afite Dani afite umuhungu wanjye ubu ngubu afite imyaka 9 afite imyaka 5 irenga ariko akiri mutoya kuriya mujya mu rusengero amateraniro yarangira ukabona abana bagiye ku ngoma agiye gukorakora rimwe na rimwe ababyeyi barabashushuinga shushu mugende muri gusa iyo niyo talent twe dufite noneho yatangiye kubikora kuri abantu bakamubona nkamureka ufite n'akavideo umwanjye nafata n'utuvideo arimo arakinira hariya yabonaga umuhungu umucuranga ingoma yakundaga gucuranga noneho akabona uburyo yakrosinze amaboko ukabona Dana arabikunze afite nk'imyaka 4 noneho nyuma yaho afite nk'itanu irenga ndabyibuka neza hari mu kwa 8 gutangiye afite 5 irenga twarangiza gusenga akagenda akegera kuri piano umusaza wanjye yacurangaga nkurikira ubwa 4 akamwegera ukabona arabishaka noneho umusaza wanjye atangira kumwigisha utuntu duke mbere yuko amwigisha kubera nyine ari kwa pasteri duhora dufite piano iri hariya ubwo n'akantu k'agakoryo mbwira abamama umwana wawe niba hari impano ushaka ko adevelopa ibikinisho amagare amamoto ibiki biriya nta kintu yigamo hari uburyo wafata bya bikinisho mugure nta gare njyewe ngura nta bintu by'indege ngo flying na remote no fata bya bindi ushaka kudevelopa muri we ari byo umugurira nka toys umuntu ushoboye kugura ibikinisho niba ari umwana w'umwaka naho turahagera wenda abana banjye ku myaka 3 yuzuye baba basoma ntabwo nzana ibikinisho ibyo byose urazana ibirimo inyungu irimo amabara ibirimo alphabet
bijyanye na level agezeho. So Aha. twagiraga piano mu nzu iri hariya nk'igikinisho nka toys, Aha. zikaba ziri hariya, umwana akaza nizo basigaho amavuta, Aha. bagafata marikere bakandikaho, so igahora mu nzu. None atangiye kubikunda ku myaka 5, araza atangira kugira twinkle twinkle n'agatoki kamwe kuri Aha. pam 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 pam, n'abakobwa bagakiniraho n'abandi bose. Ariko ukabona umuhungu bukeye umunsi umwe arambwira ati mami uzi n'ibindi, nacuranga izindi ndirimbo 4 zose Aha. hamwe n'esheshatu. Aha. Ukamwana mu munsi umwe yafashe uturirimbo tungana gutya, Aha. nubwo ari agatoki kamwe, ibyo ni impano. Kuko na bagenzi be bari kubikora, bashiki be bakuru, ariko ntibiri kuza. None arambwira ati kimenyimenyi nanabicuranga mpumirije. Wow. Ahumirije arabikora kuva uwo munsi. Mpita ndavuga ati uno mwana afite impano. Yeah. Noneho icyo mbwira ababyeyi, iyi Imana ikikweretse, Imana ikakwereka gusa agahint, akantu gato k'umwana afite impano, No fatiraho. gufatira. Ni wowe Right. ibigubwiye nk'umubyeyi, ni Yeah. wowe wo guhingira ya mbuto ukayikuza. I'm getting emotional. Yes. I think Noneho mfite impano hano isinziriye. cyane, you never know. Kandi nutabizanira abana ngo expose piano mu nzu, we expose ingoma hari ibe nk'igikinisho. Ntuguriye Yeah. menshi, ugura ibijyanye n'ubushobozi bwawe. Urashobora no kuba udafite amafaranga yo kubigura, ariko mujyane muri practice ku rusengero. Ubwo ndi kuvuga wenda nk'abantu bari muri Afrika. Yeah. Mujyane igihe cyose bagiye kurepeta ufite akanya, mujyane yicare iruhande rw'umucuranzi. Yeah. Uzabimenya gute if you don't try? Sibyo. Ntuzamenya ko iyo mpano imusinziriyemo. Niba umwana wawe akunda gukina umupira, nutamujyana ku kibuga uzabimenya gute? So urabikora. Niko nabibonye kuva afite imyaka 4, 5 ni irenga, yahise yuzuza 6. Birthday gift yiwe yari piano. Maze kumwishyira Amazing. mu cyumba, atangira gucuranga, agenda yiga buri munsi. Brother wanjye yamweretse utuntu twibanze. Ndahaguruka nkajya njya YouTube nkashaka amasomo, nabona umucuranzi nyohereza indirimbo irimo amakode akomeye, nkamwicaza akarira ati mami sinshobora. Mbwira ati you can, kuko mwana yamaze kunyereka ko impano irimo nk'umumama preneur, ndayihingira nyibyaza umusaruro. Amaze imyaka 5 ari mu maboko yanjye, ari njyewe umutoza. Mbese practice buri munsi. So intentional. yes. You are so intentional with what you're doing, and I love it. Uziko, like, nyine njya nk'observer, gusa nyine abana hari ukuntu baza ugasanga wenda bararangaye cyangwa iki, cyangwa aragiye, you know, but you're doing a great job. Nzabashyiriraho akavideo hano, mbona iyo kaba amasegonda 30, murundi muzajya kubihigira, bararirimba bano bana. Yeah. Naho biriya byo kuririmba, kubera nakuze naravuze nk'uko nabivuze kare, nabwiye Imana ndavuga ati yes, I am going to pause, cyangwa ngiye gufata impano yanjye nk'umuririmbyi, nk'umuvugabutumwa. Nakagiye muri studio, ako kuri ya vision ya famille, urafata se amafaranga niba mufite kubaka, cyangwa mufite kwishurira abana ishuri, cyangwa kuyakoresha ikintu runaka ku nyungu za house hold yanyu cyangwa famille. Utangira ubwira umugabo ati zana amafaranga, ngiye muri studio, cyangwa ntangire mbate, ngiye muri state yindi muri vugabutumwa, bantumiye aha. Urumva ya nshingano ya mama naba nyitaye, cyangwa ndi kuyikora nabi. Ndavuga man, ibyanjye mbishize kuri hold, mbaye mbiparitse. Ariko nk'umumama preneur, I have to transfer this mu bana. Niba natangiye kubatoza, nangira kubigisha, turi mu nzu bakaririmba. Guys, izo practice dukora nta church tujya kuririmbamo, ntaho badutumiye, ariko turabikora mu rugo, nka recordinga tugakora, nka recordinga ntaho tujya. That's where we're heading. Bizaza, ariko bisaba kubibona today. Iyo ushaka kujya ugatangira kuvomera rero impano ziri mu bana. Go one key ahaya, arazamuka gusa n'imwe.
Wow. So talking about kureba aho ushaka kujya Mm. muri dukuyeho talenti ko abana baririmba wadiscavarinze iyo talent utekereza ko wifuza ko ariyo izaba future career yabo cyangwa hari izindi dreams ugira nk'uko twicara nkumva umwana wanjye ndashaka ko azaba pilote akantusha ishema akayiflyinga United Airline. Yego. So uburyo mbyumva njyewe na papa w'abana niko tubitekereza. Intego yacu ni to invest cyangwa kubashoramo ibintu byose dushoboye. Ntawamenya barashobora kuzavamo abanyamuziki n'ibintu bari gucuranga ubu cyangwa ibyo bari gukora ubu n'abantu bakuru kugira ngo bahuze bakore practice baririmba amajwi bacurange bagere kuriya n'abantu bakuru bamwe birabagoye. Abanyafrika rero nk'abamama dufite ukuntu cyangwa ababyeyi dushaka vision ibyo twege tutakomplishije tutagezeho tubibyaze mu bana icyo kintu no. Urabona nko ku rugero uno munsi abantu barambwira ati mama 5Ds uri umwarimu mwiza uburyo usobanura iyo badata babimenya bari kunshira nko mu bintu by'ubwarimu ako nabyo banshizemo niziki economy na gestion nubwo nayo yizi gafasha ariko ureba ibintu ndimo uyu munsi nari kujya mu ishuri rya music cyangwa ry'ubwarimu noneho sinabijyamo umwanya munini mvamo icyo navuyemo. So hope yacu nukubeduka bishoboka ishuri ibisabwa byose tukabikora ariko na hobbies ibi turi kubatoza byose tukabishiramo. Arashobora kurangiza university akavuga ati njyewe none ngiye kujya mu ishuri rya music sasa mbiminuze. Iyo ni it's up to them, we are not going to force them kuko icyo umuntu afite passion ni ikintu kiba kikurimo nk'umuriro fire. So twe nk'ababyeyi nukubafasha neza kumva ni iki kiri mu mutima ni ikintu numva nshaka kuba nashaka akantu gashekeje. Umukobwa wacu umwe twari twishe turavuga ati muzabiki umwana avuga ati njye nzaba dogiteri nzaba umwarimu nzaba iki bigeze kuri we aratubwira ngo njyewe muzakora muri Starbucks. Sibyo my gosh, ati why? No, hashize iminsi tuza gusanga narakoraga ikawa mfite creamer muri frigo. Kumbi yaratestinze ya creamer yumvira so sweet. Aravuga ati ngomba gukora ku isoko aho biva. Aho bituruka. So umwana bagenda banahindagurika avuga ati nje nshaka kubiki ariko by the time nibyo umuntu amwigisha nibyo umuspending aho n'amafaranga n'ibiki byose twege nukububaka gusa is to equip them to give them whatever they can kugira ngo mindset yiwe ibyatekereza ibyo yifuza mu mutima tubisohore nibisohoka icyari cyo kirigaragaza ko nk'ibyo by'umuhungu wanjye muziki ntashakisha ariko kugira ngo ubibone nuko twabihingiye umuntu akabifatira umwanya ibikeneye byose niba ari piano niba ari gitari ukabitereka hariya maze ukareka ni nk'imbuto ubuteye ukareka bikamera. Iyo bimeze intego yacu ni ukubitaho uburyo bwose bushoboka icyo bashaka kuzaba cyo ni Imana ikizi nabo ubwabo bazahitamo. Awesome. Wow, that is so inspiring. Noneho kubera ukuntu muri iyi minsi izo mpano cyangwa se ibyo ukora byose bibera kuri social media ariko tuzi neza yuko abagore hafi ya bose iyo umugabo wawe adasanzwe ari public figure ntago yishimiye iyo umugore yirirwa kuri social media like don't know being like a full-time content creator. Umugabo wawe abifata gute kuba ujya live nk'amasaha 6 ukazanaho abana like what's the picture? Umugabo wanjye the first thing namuvugaho he's a people person. N'umuntu w'abantu twahuye twese tubihuje ni ukuvuga muri community gufasha bese abantu serving people cyangwa gufasha abantu nibyo biduha umunezero nibyo like nibyo bitunejeje. Noneho umugabo wanjye uretse n'ibyo n'ubusanzwe turafasha abantu y'amandazi navugaga ndashobora guteka amandazi nkajya ku mazu y'abaturanyi urabizi naho abaturanyi bacu n'ubuzi n'abarimo
Nkakomanga, I just wanted to give you African donuts. They're called Oh, beignets. that's Ukabaha good. ukajya ku rundi rugo, iyo ni service. Like if you can bring light, niba Yeah. wacana umucyo ukawuzana mu buzima bw'umuntu niyo yaba umwe, Mhm. kuri twebwe biduhesha umunezero. Yeah. Noneho nk'abakozi b'Imana, it's not, nta nubwo ari ikintu wavuga ngo birapanze, ni must. Ako ikintu kiduhaye umunezero ni to give back to the community no Right. guservinga abantu. Ikindi nizera ku giti cyanjye nuko iyo Imana iguhaye impano si yawe wenyine. Yeah. Nk'umumamapreneur si yawe wenyine, ni impano yo guservinga abandi. You Yeah. can make money from it with the gift, ariko sometime nta mafaranga winjiza. Yes. Yes. Urabanza Ubundi that's ugaservinga. the main goal. You know, Yes. contribute to the world. The Nicyo cya mbere. society aho utuye. Noneho tukavuga ikintu kiduhaye umunezero cyangwa ikintu gihaye umunezero umugabo wanjye kuba yandeka nkajya nka creating izo content, I share my life, ndasharinga abana be, nuko tuzi neza kubera ko bifite umusaruro ku bandi, people are learning from it, na feedback cyangwa ingaruka cyangwa umusaruro wabyo turawubona. Iyo umuntu akubwiye ati iki wakoze cyamfashije, no social media yo irabigaragaza, urabona likes, urabona following, urabona comments, biriya byonyine na testimony. Noneho iyo umuntu agiye live ukumva ubuhamya bw'abantu, nubwo umumamapreneur umwe mind ya shiftinga kuri live yanjye umwe, uwo nawe abavuye mu bujiji agiye mu mucyo, sibyo? Niyo ntego yanjye. Noneho umugabo, nta mugabo byabangamira azi ko umugore wiwe ari gukora ikintu gihindura sosiyete. Aho yabangamirwa nuko nagenda nkagoma, nuko nagenda ya passion yo gufasha abantu nkayita ku ruhande, nkajya mu matiku, nkajya mu bintu bitari ngombwa. Ariko niba vision yanjye, wa mutima wacu ari wo nkomezanyije uri behind every post, behind every live, mbese kutata umurongo, gutata intumbero ufite. Icyo nicyo kimumotivating, akavuga ati madamu wanjye nubwo ari hariya, she's helping people. Cyangwa arimo arasharinga some knowledge, nafite icyo nsharinga cyangwa icyo nungura abandi, kameme nanjye ubwanjye naho nabandi kujya, kuko nawe byaba birimo birafasha. So biramushimisha cyane yabonye. Biragoye mama, biragoye. Njya ntekereza ubu turi babiri, guhamagara abamama 5, ukabandikira wowe cyangwa njye ukabaga ati guys muzi 5 face to face, ntabwo wabona. I know. Ariko none ukicara ngo wakoranyije imbaga bakagushyira message uri gutanga, bari kuyumva, feedback barazerekana, n'umugisha. Nta n'undi afite umugore we ufite impact nk'iyo, nawe yamusunika ati genda ubwirize nivuga butumwa, akumva nanibagerega kuri mama pastor. niho hantu mba narangaye. Ibyo rero abantu banjye bakunda kubibwira, cyangwa abantu nyine tuziranye, njyambwira abantu ugomba kureba imbuto nera. Ntabwo ikintu cya mbere muri iyo introduction iza kukubwira ndi mama pasteur, ndi umurokore, sibyo biza mbere. Iyo mbonye imbuto nera, imivugire yanjye, imyitwarire yanjye niyo yerekana who I am. Kuko hari uwitwa ko ari mama pasteur, hari uwitwa apostle, ariko ibyo avuga ibyo akora bitari aligned n'ibyo yizera. So I am proud kubanza kuza nkakubwira ati mama 5Ds, umumamapreneur mama 5Ds. Ikintu kibonye ibindi byose it comes to light, utumenye uwo ndiwe. So bikanahesha n'Imana icyubahiro. Reka mbanze nkwibarize no nta kantu mbabariro mbwira, what are you talking about kuri famiye zo muri iyi minsi, cyangwa se kuba umugore muri nk'inkingi imwe y'umuryango, abagabo tubaye tubashyize ku ruhande? Okay, niba numvise neza, turimo turavuga ku ngo, cyane cyane famiye, ariko role y'umumama kugira ngo famiye, reka tubivuge neza, ni iyihe role y'umugore kugira ngo famiye ibe nzima ubona akwiriye, cyangwa se wagira iyihe nama umugore muri role yo kugira ngo abungabunge umuryango muri iyi minsi?
Okay. Ikintu cya mbere navuga kugira ngo famiye yubake cyane buriya baravuga ngo umugore ni umutima w'urugo. Yeah. Umugore agomba kumenya niwe mutima w'urugo, ukamenya ngo the husband cyangwa umugabo niwe head. Yeah. Hari abagore benshi right now bashaka kuba head. Hari n'abagabo bamwe badatekereza, mbese mu mutwe niwe utekereza, niwe ufata inshingano, niwe umenya vision icyerekezo aho umuryango uri kugana, niwe umenya ngo mu myaka ingahe ibi n'ibi nk'inshingano z'umugabo. Iyo pati sinyinjiramo cyane. Iyo aba bapapa benshi uno munsi bafataga the head bakamanaginga hano umutwe, kino pati umutima watera neza, kuko abamama ni umutima. Sibyo, komeza. Umugabo akoze, yes, I'm going to preach. Umugabo akoze inshingano ze niwe head. Ni ukuvuga umutwe niwe utekerereza the entire body. Niwe mugabo. Noneho abanyarwanda bavuga ngo akari ku mutima gasesekara ku munwa. Noneho tugarutse ku mutima, umugore being the heart of the house cyangwa umutima w'urugo, niwe umutima niwe urimo amarangamutima, umutima niwe urimo ibineza neza, umutima niwe uzana umunezero mu rugo. Numva ko umumama nk'umudamu wakagombye kubungabunga umunezero w'urugo. Noneho wakwibaza se niki kizana umunezero? Abamama benshi umunezero ushingiye mu gukompara ingo zabo n'abandi. Abandi umunezero wabo cyangwa uriya mutima bumva ko umutima unezerewe iyo yumva ko ari we uyoboye urugo. Ubwo yaretse umutwe, the head of the family, akumva ko niwe wabikora. Noneho ugasanga bizanye balance nkeya cyangwa ihungabana mu rugo. Numva ko umumamapreneur cyangwa umumama nk'umutima w'urugo wakagombye kwita ku rugo cyangwa guhereza urugo rwawe urukundo before yuko ujya kureba hanze, kuko abamama dukunda kugereranya, dukunda kubaho nk'abandi, ariko nk'umudamu wihereje urukundo ubwawe ukikunda, ukihereza care, bituma uhereza care n'abo muri kumwe, ukamenya ko focus yawe si yo kujya kubaka abandi cyangwa izindi ngo cyangwa kugereranya n'izindi ngo, ukabanza ukiyitaho wowe. Nk'umumamapreneur rero umusaruro uza kugaragara ku rugo rwawe ni ukwiyubaka kwawe. Wiyubatse ni biriya bibiri ivuga ngo rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa. Ni ukuvuga umutima umugore niwe mutima w'urugo. Utarinze umutima kuwurinda, bibiri ivuga urinda amagambo, urinda urugomo, urinde kubabara, urinda ibintu byose biri kuguruka hano. Igihe kurinda bigora, ariko hari igihe umuntu mubana kunaniza ugasanga birakugoye ukumva uranasaze. Hari ijambo mu minsi ishize narimo niga bivuga ngo urugo rwubakwa na wisdom, ubwenge. Ubwenge. No muri Bibiliya, ubwo ngiye gutuma ntangira kuza gukurura ibintu byo muri Bibiliya. No muri Bibiliya hari umugabo umwe yari afite witwa Nabali, yari afite ubwenge bukeya. Umugore wiwe akajya kumana akamusabira, ngira ngo ni ku mwami, ati umwami we babarira umugabo wanjye ni ikigoryi. Ni ikigoryi. Wari umumamapreneur wamaze gutahura niba fonction ya head of the house idahari, wowe nk'umumamapreneur nk'umutima intego yawe ni iyihe? None se reka nkubaze, aramutse atari Nabali, nyine atari ikigoryi muri ubwo buryo, ahubwo ari bwinshi ku buryo anakata Samuel, wabigenza gute? Ubwo ibyo ntiwabyihanganira? Ngira ngo niko njya nkunda kuvuga, you tolerate what you tolerate, knowing yourself as a mamapreneur. You tolerate what you tolerate. You deal with it. No, dealing with it. Now, I'm not telling you to stay. Okay, right. I'm kidding. Yes, I'm not. I know. I'm not telling you to stay. Kuko worth agaciro kawe.
ugomba kumakinga sure ko you yourself you understand your worth, uzi agaciro Right. kawe. Yeah. Ni wowe wumvisha umuntu wa mutima navuze, ni wowe ubwira umuntu umutima wawe ko ufite umutima mwiza cyangwa ufite umutima mubi. Who you Yeah. are bisaba ko partner wawe cyangwa umuntu mubana mu rushako Yeah. I understanding kandi yakagombye kubitahura wenyine. Ubwo biva mu byo ukora, mu byo uvuga, tuvuge ku rugero niba ndi just stay at home mom, ntabwo bivuze ko ndi worthless cyangwa nta kintu maze. Yeah. I'm gonna let you know agaciro kanje mu byo nkora daily, mu buryo Right. ndera abana. Umugabo agomba kumenya ati I'm not going to mess with her. Right. Ako kantu mukumve neza. Sibyo. Nubwo yicaye ntabwo yicaye. Yego. Ari mu rugo ariko umugabo wanjye niwe ujya wanga ko mvuga ko ntakora. Ajya ambwira ati no never say that, kuko uri kwigisha abana. Tuzanye umwarimu ubahereza kuri diswari kwa muhemba, urateka, urakora isuku, urabigisha discipline yonyine kubashira ku murongo, urabatoza muziki. Ubwo ni ibintu wakagombye guspendinga amafaranga. Ntukizemo ko ngiye kwishyura umwarimu wa piano muri summer camp. Ariko birasaba ko ubanza ukamenya ko umwana wawe arabishaka, arabikunda. Niba utabizi rero uragenda kubipeyinga. Ariko njyewe noneho iyo mbikoze hariya, ibyo byose ni agaciro mu partner wawe amenya, akavuga ati kameme umuntu mfite, I'm not going to mess with her. Kuko agaciro karahari. Niho usanga abamama benshi arashobora kustenga mu rugo wenda benshi ukabona adicidinze kujya mu kazi abana. Ubwo dushaka tubasiganire tujye tubahererekanya kubera ko you are not valuing her. Kuba gusa yicaye mu rugo ntabwo bivuze ko nta utamuha respect cyangwa utamujyana atagira ibindi akora, kuko ntaba ari umunebwe. So nkumva nk'abamama preneur, nkumva nabwira umumama nubwo uri mu rugo, agaciro kawe difference cyangwa umusaruro wo kuba uri mu rugo cyangwa hariho hose cyangwa muri relationship ugomba kugaragara. Umuntu akamenya naho musohotse, naho mugiye umuntu akabwira umugabo wawe ati kameme urafite. Iyo amubwiye urafite bivuze ko urabanza ukiyubaka wowe, umutima wawe kuwurinda no kuwurinda kuwucafuza urugomo ibiki, ukarinda focus yawe nk'umudamu. Intego yawe ni ukubaka urugo rwawe, intego yawe ni ukweducating abana bawe ukabazamura. Niko kwiyubaka. Iyo wubatse urugo rwawe uba wiyubatse. Kubakika si ukujya gushaka amafaranga hanze. Umumama preneur atangira mu rugo, ukiyubaka, ukubaka abawe mu nzu, ukabera ishema umugabo. Hari akantu muri Bibiliya kavuga ngo Imana imaze kurema yaravuze ngo let's make a wife that is suitable. Ijambo suitable uraryumva? Suit. Niyo wambaye ikoti iba riri kuri taye ikubereye. Nk'umumama preneur rero uribaza am I suitable? Iyo umugabo agiye aranyambara nkamubera. Abantu iyo bambonye kuba ndi mu rugo mu bana ndi suitable hariya. So bigatuma ukora cyane kugira ngo wiyubake. Sinzi ko nashubije ibyo wari wabaje. Usubije neza. Ntabwo twaguma ahangaha. Let me tell you, tugomba kugira second record. Ariko now let's say bye, abana baraje. Ndumva tugomba gukora ikindi kiganiro. Ariko thank you so much. It was so nice to have you here. Oh my God. Guys, mwandike muri comment mu nkundire Aurore. Yes, nabyo babishiremo. And nakagaruka turi kumwe 5 very soon. Sigaye, share with your friends, share with your family. I love you so much. Bye-bye. Bye. Mwah.